Uragira gitware uraberewe, Imana ikuremeye ibirori shenge mwiza we. Uyu ni umunsi wawe mu buzima, ubayeho bwa mbere kandi ntuzongera kubaho. Uwishimeho unezerweho, uyu ni umunsi wawe mu buzima, Imana ikuremeye. Shindagira gitware uraberewe, Imana ikuremeye ibirori shenge mwiza we. Uyu ni umunsi wawe mu buzima, ubayeho bwa mbere kandi ntuzongera kubaho. Uwishimemo unezerweho, uyu ni umunsi wawe mu buzima, Imana ikuremeye. Uzagira urugo rwiza mwiza we, Imana irabikoze. Umuryango wombi mubazihere umwana amashyi ajyanye n'iyo murya w'imana gukora mu gitaramo cy'umuryango. Uzagira urugo rwiza mwiza we, Imana irabikoze. Uzagira urugo rwiza, Imana irabikoze. Saba imiryango yombi mwakire mwabareze neza amashyi ajyanye n'uwo murisho w'inanga. Turashimira Imana iyo munyori ku miharo y'ababyeyi. Shindagira gitware uraberewe, Imana yabivuze kera none irabikoze. Iyo yasezeranye irabisohoje, dufite ishimwe ku bwawe mwiza we. Inshuti n'imiryango twese turahari, bahesha umugisha nabo ngaba baje, tumuherekeje neza mwiza we, Imana irabikoze. Shindagira gitware uraberewe, Imana yabivuze kera none irabikoze. Ibyo yasezeranye irabisohoje, ufite ishimwe ku bwawe mwiza we. Inshuti n'imiryango twese turahari, bahesha umugisha nabo ngabo baje, tuguherekeje neza mwiza we, Imana irabikoze. Uzagira urugo rwiza, Imana irabikoze. Mwana arasobanura nawe igitaramo kwa data kinini kizwa umwiza bose no kungokaza. Uyigire hino mwana wa mama, data aragushaka. Kandi ya mashyi mu gitaramo yongere yumvikane, yakira umwarimu washimana n'abantu. Shindagira gitware uraberewe, Imana ikuremeze kera none irabikoze. Ibyo yasezeranye irabisoje, ufite ishimwe ku bwawe mwiza we. Inshuti n'imiryango twese turahari, bahesha umugisha nabo ngabo baje, tuguherekeje neza. Gitware uraberewe, Imana yabimeje kera none irabikoze, ibyo yasezeranye irabisohoje, ufite ishimwe ku bwawe bwiza we, inshuti n'imiryango twese turahari, bahesha umugisha n'abo ngaba waje. Garutse imbere yawe Yesu Mwami, garuwe no kugushimira ibyo wankoreye, ninjye wa mugore naje iwawe naniwe ndushye kandi ndemerewe, nari mfite ibibazo bikomeye cyane, nawe ari kuntabara nta n'uwari kundengera, data ndabyibutse garuwe no kugushimira Yesu wakoze. Garutse imbere yawe Yesu Mwami, garuwe no kugushimira ibyo wankoreye, ninjye wa mugore naje iwawe naniwe ndushye kandi ndemerewe, nari mfite ibibazo bikomeye cyane, nawe ari kuntabara nta n'uwari kundengera, data ndabyibutse byose, garuwe no kugushimira Yesu wakoze. Amashimwe nayawe ibihe bidashira, oh Yesu we, amashimwe nayawe ibihe bidashira, oh Yesu we, ugushimira ibyatubayeho byose, tukurangije n'ibiri imbere, oh Yesu. Amashimwe amashimwe yawe ibihe bidashira, oh Yesu we, amashimwe yawe ibihe bidashira, oh Yesu we, tugushimira ibyatubayeho byose, tukurangije n'ibiri imbere, oh Yesu. Usohotse ushagawe kandi uje data agutumyeho ngo akwakire, uje neza utumiwe mu gitaramo cy'umuryango mwana wa mama ikaze, uje aho ukunzwe, uje aho ukenewe, abawe twiteguye kukuvugiriza impundu. Ni mu makomera amashyi y'umutaramyi wacu, muduhere umwana amashyi n'impundu, tumushyikirize data kuko aje neza, yubashye Imana, yubaha umuryango. Ikaze mu gitaramo. Ngira ngo miryango mbi twongere duhuze ibiganza dukomere amashyi y'umutaramyi wacu. Mubyeyi niyo mfite warumbwiye uti genda umbwirire Umutesi Afisa ko mushaka mu gitaramo, ngezeyo mbimubwiye basaza be barabamba bati niba nigishaka kumugera nabi turaharwana inkundura, niyo mpamvu ubona baje bamugaragiye, mutambuke muze hano. Ndagira ngo ngusabe mubyeyi mwiza wegere hino bagusanganize uyu mukobwa, ageze hano aratungurwa, ashobora kuba ageze ngo hari twagurishije isambu turi mu nzoga z'abagabo, umubwire igitaramo cyari hano, umubwire ingingo cyasuzumye, ariko namubwire n'imyanzuro yagifatiwemo. Kagira Imana. Akoze cyane MC, mugira amahoro, namwe nimugira amahoro. Mute nawe gira amahoro. Ndagira ngo nkubwire ibyari bigize ingingo y'iki gitaramo, kugira ngo twari turi mu kureba ibyagezweho, tureba nejeje, turimo tureba uburyo itaha, hanyuma guhinguka umugabo witwa Emmanuel aravuga ngo muri uyu muryango wose muri iki gitaramo arakodusaba, avuga ngo afite umuhungu witwa François ashaka kugushyingira, ariko turabanza ko turabyanga, na ba nyogosenge twicaranye hariya babanje kubyanga, Ariko turavuga ngo reka tuze guhamagara nawe tuze kumva icyo tuvugaho. Muryango wa Sirasi, icyo twari dutegereje kuri Afisa ni iki ngiki. Arambwiye ati muri bari abasore harimo umusore nakunze, ndabyemeye ko njyana nawe. Rero ariko mwana abantu iwanyu ntibazi gushima. Uwo muco turawugira cyane rwose. Numvise bakoma ntabwo muzi gushimira koko. Impundu nyinshi, impundu nyinshi. Impamvu mbivuze, amashyi arimo araturagurika nk'utugori twa nyakagori kera tukibaho tutaratangira guhinga imbura. Yego, niyo mpamvu nari mbivuze. Rero narimbajije Mutesi, hanyuma kandi anyemereye ko yemera kujyana na François, nanjye sinabihakana uko ngana uko. Igire hino nkwereke Mutesi umusaza we yagiye ataka bya bindi byose yavuze. Nguyu Mutesi, umusaza. Gira umugabo uramushima. Manwe, nguyu Mutesi. Ese wari usanzwe umuzi? Dore bya bindi rero umusaza we yavugaga ntibivuye. Uwo ni murumuna we, bariya ni barumuna be, n'aba ngaba ni barumuna be, bariya bahagaze hariya ni bakuru be, n'aba ngaba ni bakuru be. Uwo François yakunze maze rero nyiramatwi yumva adora umugabo. Hari ikintu kimbaza Manwe? Ntacyo rwose. Basaza be ngabo, yego, bamuguha batamuguha. Rero urakoze Manuel, nagira ngo byonyine twatojwe. Turashimira Rugira kandi Rurema waduhaye umugisha aho imirimo y'amaboko yacu kugira ngo tubabe turiyo none. Nagira ngo nsabe abateraniye hamwe wese mumpere Imana amashyi n'impundu, tuyishimire ko yaduhaye umugisha. Kandi ubwo tumaze gushimira Rugira yaradutoje turatora umuco mwiza w'abanyabuntu umuryango wacu urahari. Tunejejwe n'Imana mu mitima yacu kubw'ibirori byawe mukobwa mwiza. Afisa mwana wa mama, umunsi wawe n'uyu twarusengeye turusaba Imana, twayisabye ikirere cyiza yakiduhaye, twayisabye umugisha yarawuduhaye, nta cyiza na kimwe Imana yatwimye. None kandi hamwe no gushima, tuje gushima abanyabigwi muri twebwe. Twari twateguye turavuga ngo hari abantu batanze imbaraga zabo, batanga ubwenge bwabo, batanga n'ubutunzi bwabo kugira ngo Afisa abe uwagomba kuba we, kandi kugira ngo ashimwe abengukwe mu muryango, tubace inkwano bayidukwere kandi babikore bishimye kuko ari umugisha mu muryango. Kwakira amaboko, aravuga ati hari abantu bankoze ku mutima ntazibagirwa. Afi, umugoroba umwe tubaganira, urambwira uti mwana wa mama, ku munsi wanjye sinzaba mfite uruhushya n'uburenganzira bwo kwakira uruvugiro ngo ngire abo mbwira ndanguruye, ariko uzahambere nk'umuvandimwe. Rero naje kandi warakoze kunyizera ukantuma, niteguye kugutumikira. Abateraniye hamwe se nagira ngo mbasabe, Afisa yambwiye ngo arabashimira, mwaretse imirimo yanyu, mwaretse ibyagombaga kuba bibahugije, murahuguka muramwitaba, muza mu birori by'umuryango. Yambwiye ngo mwese uko muri aha, yaba umuryango we, yaba n'umuryango w'umukunzi we, arabashimira ko mwaje neza. Rero impano ya mbere abahaye, kandi aratanga kuko ni umunyabuntu yarabitojwe, Mubanze mwikomera amashyi mwese ko mwitabye umuryango. Ababyeyi muhunda umwana impundagiye neza. Ndasaba imiryango yombi muhuze mumuhe impundu, kandi nizimutaha umutima aramwenyura, ndabizi aranyurwa, ni umukobwa watojwe. Mwongere umwana impundagiye neza. Kandi arambwira ati igitaramo cyanjye ubwo kizaba kirimbanyije uzararike bake muri benshi, hanyuma ngira abo nshimira by'umwihariko. Kandi mwese uko muri aha yambwiye ngo buri wa gatandatu azajya asura umuryango umwe awushyira impano, niyo yaba ijambo, n'ijambo ryiza ni impano. Azabasura, azabashimira ko mwabanye nawe mu byiza, kandi nta cyiza na kimwe yababuranye. Ariko arambwira ati kuri uwo munsi wanjye uzantoranyirize ngombwa, untoranyirize uw'ikirenga, untoranyirize umunyamugisha wanjye, ni umunyamaboko nkunda, ni umunyembaraga wantanzeho igiciro. Uretse Yesu watanze amaraso agacungura itorero kandi akaduha ubugingo budashira, mfite umubyeyi wampaye ikiguzi kinini, mawe nyakubyara kandi nyakugira abana, abutuma nabutanga. Ndakwinginze utere intambwe wigire hino umwana gushimira gusezera agende. Mama warakoze, umwana arashaka kugushimira. Abegereye mama wa Afisa bamfashe agere mu byimbo, umwana mushimira musezere agende. Uyu mama mubona atera intambwe ibirenge bijya kujya imbere, ni intwari y'umuryango, ni umunyamaboko cyane. Umwana afite ibyo kugushimira kandi umwana afite ibyo kukubwira. Uraca akabogi muri iki cyicaro, umwana akubwira iri mubanda gusezera agende. Yambwiye ngo aragukunda, yambwiye ngo aragushimira. Uretse Kristo watanze amaraso ye ku bw'isi yose, undi wa kabiri azi ni wowe. Mu maraso ye hatemberamo amaraso yawe, ikiguzi gikomeye kandi kiremereye. Yambwiye ngo aragushimira, yambwiye ngo tuguture iki gisigo, tukubwire ngo uri mwiza mama, ni ukuri kose uri mwiza. Yambwiye ngo singutaka bimwe bisanzwe abantu benshi bakabya cyane. Yambwiye ngo amezi 9 mu nda yawe, umutwite ugenda wigengesera udahuga ukahungabana, kandi ngo igihe avutse atarareba umufureba neza aranezerwa, agira ubushyuhe imbeho ni yawe. Aragushimira imirimo yawe, warayihagaritse umwitaho, iyo yabaga arwaye ugahangayika, wamureze neza arabigushimira. Hari igihe cyinshi yagiye akubona wagombaga kwibuza ibyo kukunezeza kubw'ubuzima bwe, aragushimira. Uri intwari cyane, warahabaye data adahari, warahabaye data ahari, nta cyiza na kimwe utakoze kubw'ubuzima bw'abana. Aragushimira ko bakunda akisiga ntiwamunenye, waramukarabije uramusiga, uramunogereza, uramwambika ndetse araberwa. Aragushimira, aragushimira mu makosa yo mu bwana. Iyo wabonaga yakosheje wamushyiraga mu kirambo ukamubwira uti mwana wanjye, ntibavuga bavuga kandi ntibakora bakora, ibyo wakoze siko bigenda. Aragushimira ko utigeze umuhuga cyangwa ngo umuhahane, waramukunze urukundo rurenga igipimo, ni wowe watanze amaraso yawe kubwe. Aragushimira umubyeyi w'indashyikirwa. Umwana yambwiye ngo ntazakwibagirwa, ataguzaga n'ishuri, wakuraga no ku mweko, amafaranga wabitse kure cyane ukayabika ukishyura minerivare. Afite amarira y'ibyishimo atemba ku matama ye, aragushimira kuri mama. Afisa mwana wa mama, tera intambwe wigire hino, pfukama imbere ya mama umugomba icyubahiro kandi kikirenga, umushimire ko ari mama. Uyu ni mama utagira umusumbano wamusimbura, uyu ni mama wagukunze urudashira, ni mama utakugirira ishyari wateye imbere, uyu ni mama uguhangayikira warageze no mu rwawe, uyu ni mama ugusengera udasiba nta kiguzi aguciye, uyu ni mama uguhangayikira arira amarira y'ibyishimo iyo wateye imbere, iyo wakoze ugatsinda ukagera ku ntego wiyemeje. Mama niwe utanga icyubahiro ku Mana bwa mbere, aragushimira. Mama ukwiye ibyiza kandi byinshi. Umwana aragushimira ubwenge wamutoje, wamutoje uburanga, umusiga uramunogereza, kandi agira uburanga bengukwa n'amahanga. Nguyu mwari wawe, nguyu ugiye, agiye neza nk'umunyarwandakazi wubaha Imana ndetse n'abantu. Aya marira y'ibyishimo mama arize, igise cya nyuma gikirira ahangaha. Aragushimira ko utamuteje abantu, aragushimira ko utigeze umunanira. Afisa wabaye umwana w'icyitegererezo, mama aragushimira. Mubyeyi mwiza utagira ukusa, nshuti yabeza kandi umunyabuntu, watoje afisa gutanga nta cyiza na kimwe yasangira n'abandi ngo yumve arananiwe. Akora yishimiye cyane kuba mu gitaramo kandi akabona ibyishimo by'abamugose. Warakoze kumutoza. Umwana aragushimira, yakwandikiye urwandiko, yambwiye ngo ibara ryera, wamutoje kugira isuku nawe azayitoza abamukomokaho. Yakwandikiye akubwira ijambo rikomeye, uryandike ku nkingi y'umutima wawe, nubwo igihe cyagera ukajya iwabo wabera, uzagenda uzi ko wabyaye umwana ugukunda, ukuzirikana kandi wakora kimwe cyose ku bwawe. Warakoze mama. Yambwiye ngo yongeye kuvuka bundi bushya, yakongera akavukira mu biganza byawe. Uri intwari ye, uri inshuti ye, uri umujyanama we, uri imfura cyane. Ibyo wamutoje azabigumana kandi azahora azirikana ineza yawe ku buzima bwe. Si ibyo gusa, yaguteguriye urugori rwera. Mawe bibero byera impumbya, ukwiye ibyiza kandi byinshi. Mbwira ikamba ry'uburere bwiza abaririmba batararibona. Iri ni ikamba mama yambaye. Arashimirwa uburere, arashimirwa indangagaciro za gikristo yatoje umugeni, ndetse arashimirwa ubupfura n'ubumuntu yamutoje nk'indangagaciro z'umuco nyarwanda. Kandi arakwambika urugori, agushimire ko wabyaye neza utazigera uramutswa n'abakwe. Azakurwanira ishyaka, azaguhagararira neza. Umukwe wawe azahora ari umunyamahirwe, azahora ashima Imana yaguhaye kubyara ugaheka kandi ukarera ugashyingira. Afisa arambwira ati mama mureba, iyo nabaga nababaye, ibihombo byinjiye mu kazi, mbona ibitagenda, najyaga ngenda nkamuririra mu gituza, nagira ngo ngusabe afi nongere ngusengerere, wongere ubike umutwe ku bibero bya mama, umushimire ko aguhangayikira, waba uri hafi waba uri kure, mama aguhoza ku mutima. Muri uwo mwambaro mwiza utagira ukusa, aragushimira ko wazirikanye kumushimira mu ruhame. Kandi yambwiye ngo iyo yabaga yababaye akeneye keya, ntaho bazihinga nta naho bazisarura, wajyaga umukikira ku bibero ukamubwira ngo impore kibona ibitagenda none ejo bizagenda. Watwemerera ukongera ukamusengera ka karifiti, ukamuhererekanya bubasha, ukamwifuriza nawe kuzabyara abahungu n'abakobwa bubaha Imana kandi bazarwanira igihugu bagatsinda. Hanyuma iryo hererekanya bubasha nawe akabyara umugisha wa kibyeyi, akazabyara abazamwicaza mu cyicaro cyiza nk'icyakwicajemo. Mama ugira ubuntu ndetse cyane aravuze ngo yego, mumukomere amashyi n'akarifiti aragasengereye. Afi umukunzi wawe azagufashe ujye juru, umufate ibiganza byombi umufashe kujya juru, hanyuma ukore repetisiyo, urongera uzenguruke uhagarara aha witegereze uko mama amukikira ku bibero. Iyo yabaga yababaye ni iki gihoza umwana wacu, numubona hari ibitagenda uzamenya icyo gukora. Ngaho byigireho akarifiti bakaguhaye, wicara ku bibero bya mama aguhererekanya bubasha. Baraha mukomere mama amashyi tumushimire, ni umubyeyi mwiza. Nyabuna muko wacu urabureba umwana wacu ikimuhoza iyo yarize, umukikire ku manywa na nijoro, umuhekeya ntaho bazihinga nta naho bazisarura. Ariko abateraniye aha muduhere mama amashyi n'impundu. Afi uragiye nk'uko nyoko wanyu yagiye, uragiye nk'uko nyogosenge yagiye. Ngiryo ihererekanya bubasha ubyarire mama abuzukuru bazamuvomera utuzi ageze mu zabukuru, kandi wongere umubwire ngo warakoze kubama. Na mama aramubwiye ngo uzahirwe mwana wanjye, aho abandi baburiye uzahabonere, uzabona ibyiza kandi byinshi, uzaramire kuba umutunzi tungisha abakugose bose. Yes, umukunzi arongera guhagurutse kuri ibyo bibero, arabakwakiriye akusezeranya ko nta cyiza azakwima gifite, nawe aguhobere umuririre ku bitugu umubwire ngo nguyu mama. Uzamukunda umwubahe nka nyokobukwe, uzamukunde nk'umubyeyi. Yarantoje ndatora, nzahora mukunda iteka. Kandi tugana ku musozo arambwira ati mfite data, dawe nshuti yabeza, tera intambwe wigire hino umwana gusezera agende. Papa utera intambwe wigire hino wegere mama. Umwana yambwiye ngo arakwibuka, imvune zawe nizo zabareze barakura bagera aho bageze none. Aragushimira, warwanye n'inzara irahunga ku bw'afisa nabo bavindimwe, warwanye n'ubukene burahunga, warwanye n'ubujiji burahunga, abo bana barize baraminuza kubera imbaraga zawe. Yambwiye ati untegurire ibimenyetso. Mukunzi yegera hino yakira ibi bimenyetso bidushyikiririze data, tumushimire ko ari umurwanyi mwiza warwaniriye umuryango, nta pfunwe umuryango wigeze ugira tugufite, ntitwifuza undi data, warakoze kubaho, urapfukama imbere ya data. Mushimire ko aguhaye umwana wuje uburere kandi yakoze byose kugira ngo abe we. Aragushimira papa, warakoze kurwana ku buzima bwa Fisa kugira ngo amubere umugore, kandi yamusanganye uburere atigeze abona ahandi. Ibyo byose yabikuye ku biganza byanyu babyeyi, murakiriza impano arazibashyikiriza, muzagumye murwanire n'abasigaye, kandi Imana yo mu ijuru izi guhemba abagizi ba neza izabitura ibyiza. Mwarakoze. Afisa uraza wakira umukunzi, umushimire, uramukura hano imbere ya data, umubwire turakoze mutware gushimira umubyeyi. Abari aha mukomere aba bana amashyi barateguwe. Yes. Aba babyeyi bakira papa na mama murahagarara ku ruhande rwa marene, hanyuma Afisa yambwiye ngo afite mabukwe ndetse na data bukwe, barazanirana n'ababyeyi b'imfura n'ababyeyi b'intwari, nabo bigire hino umwana bashimire. Ibi birori biri aha turabikesha bombi, ababyeyi bombi batanze uburere kimwe. Iyo Afisa aza kubona umukunzi we hari bitagenda, byari kuba ari ikosa ry'ababyeyi batamutoje, ariko ababyeyi bakoze byose neza. Arabashimira. Mama araca akabuki muri iki cyicaro, papa muhagarare iruhande. Afisa yambwiye ngo ntiyashimira mama we ngo asige mabukwe, yaratojwe azi icyo mabukwe ari cyo, avuye mu biganza bya mama ajya mu biganza bya mabukwe. Aragushimira ko wamwakiranye yombi, aragushimira ko wamukunze mu mukazana. Yambwiye ngo umunsi wa mbere azi iwawe yaje afite ubwoba, avuga ngo none mabukwe atanshima mu mukazana nakwirwaye, ariko wamwakiriye neza, umuha amata ashira igishyika, uramusekera, uramuganiriza, uramukunda, uranabimwereka, warakoze kumushima mu mukazana. Namwe yabateguriye ikamba ry'uburere bwiza, ko mwareze umuhungu neza, akaba yaramushimye mu mukwe w'umugisha kandi w'umumaro. Uko wabigenje kuri mama ni kubigenza no kuri mabukwe, uvuye mu maboko meza ugiye mu yandi maboko meza, mabukwe azahora ahari. Kandi Afisa yambwiye ngo mubyeyi ntabwo yifuza kukubera umukazana, ahubwo arifuza kuba umwana mu biganza byawe. Numutuma azagutumikira, kandi numukumbura azagusura, nurwara azakurwaza, azakora byose nk'ibyo yakorera mama. Warakoze, uri umubyeyi w'indashyikirwa, bakongera amashyi bagushimira. Kandi si ibyo gusa, aragushimira uburere bwiza wahaye umuhungu wawe, nicyo cyatumye amushima mu rwema, amushima nk'umugabo w'intwari uzamuhahira ntiyicwe n'inzara, kandi ntazigera yicuza kuba mu muryango wawe. Yambwiye ngo uru rugori narwo urwambara ururimbane mu byizi no muri weekend, kuko wabyaye umuhungu mwiza. Nguyu urugina baririmba icyogere mu nkuba, uwo yashimye mu mugabo, aragushimira ko wamutoje kandi akaba intwari y'umuryango. Warakoze mama kumbyarira umugabo, niko Afisa yantumye. Kandi arambwira ati mukunzi wongere wigire hino, papa wawe ni intwari. Ibi bimenyetso nabyo bimushyikirize, urongera uce bugufi imbere ya papa. Imitsi ye yarakugaburiye, warize uraminuza kuko ufite ababyeyi bakurariye amajoro hafi na kure barahagiye ku bwawe. Baragushimira, bagutuma utuzi kujya kuvoma waranyarukaga cyane, none ubaye umugabo ugiye kwicungura. Uku niko umubyeyi wubashye Imana akwiriye gushimwa. Mubyeyi wabyaye neza utazaramutswa n'abakwe, nuko ngo kubigenda. Aragushimira papa, warakoze kurasanira umuryango, ibimenyetso bigumane, komeza urasanire n'abandi, warakoze kubikora. Baragushyikiriza izo mpano, bagushimire, uri intwari, uri uw'ikirenga ku buzima bw'uyu muryango wabo, warakoze kuba papa. Mukomere amashyi papa, tumushimire, ndetse na mama batubyariye umukwe mwiza, turabashimiye cyane. Marene, zenguruka uzuhagurutse umukobwa wawe na parahagurutse umuhungu we, hanyuma ababyeyi b'umukobwa baregera umuhungu, ababyeyi b'umuhungu begera umukobwa, dufata ifoto y'urwibutso, n'abuzukuru bazaba bakeneye kuyireba. Abo babyeyi pare na marene nabo ni intwari, mu bakomera amashyi, baba bazi igikenewe ku bana babo. Namwe mwarakoze kuba ab'umugisha kandi ab'umumaro. Ababyeyi b'umuhungu baregera umukobwa, ababyeyi b'umukobwa baregera umuhungu. Murashyira abana hagati, murashyira abageni hagati, ababyeyi b'umusore begera umukobwa, ab'umukobwa begera umuhungu. Ababyeyi b'umusore baregera umukobwa, ababyeyi b'umukobwa begera umuhungu. Yes, like this. Uko nguko. Mwegerane cyane, iyi foto y'urwibutso izahora ikenewe imbere y'abuzukuru. Mwegerane nk'umuryango. Ibyo bimenyetso mubishyira imbere ndetse cyane dukeneye ifoto y'abatsinzi no kurushaho kubw'uyu muryango. Photographe na cameraman mucunguze uburyo umwete tugana ku musozo. Mworoshye umurya w'intango ifoto bayakiriye muduhe inyinya ya 50 pare na marene barishyura. Yes, papa udusekera abuzukuru bakeneye kubona inyinya ya muzehe. Oroshye umurya w'inanga ducunguze uburyo umwete. Amafiriti nayo yaradutegereje, yambwiye afisa ngo afite abavandimwe ashaka gushimira, barazanirana bombi, Murerwa, Asumani na Juma, muzano wa batatu bavandimwe beza. Mwegere hino, Murerwa, Asumani, Juma, uko ari batatu bazanirane. Hanyuma marene uraduherekereza ababyeyi b'umusore, pari nawe aduherekereza ababyeyi b'umugeni mubageze mu byimba. Murakoze cyane. Papa na mama b'umugeni ntibajye kure, bacungira aho hafi, ndabakenera gato umunota umwe. Yes, Asumani, Murerwa na Juma muregera abageni, abo bavandimwe uko ari batatu. Murerwa arihe? Yes, uregera muvandimwe wawe, uregera umugeni. Bavandimwe beza, ndashaka kubabwira abo babyeyi ntibajye kure, ndabakeneye. Papa na mama b'umugeni ntimujye kure, ndabakenera bwa nyuma. Murerwa afisa yambwiye ngo aragushimira, yambwiye ngo aragukunda, uri umukobwa w'intwari, uri umukobwa w'imico myiza. Yambwiye ngo aramutse yongeye guhitamo abavandimwe yaguhitamo mukavukana. Yambwiye ngo murahuza, iyo mugiye inama icyo mugambiriye mukigeraho. Mwari abakobwa beza ba papa, ariko aragiye amahitamo yaje. Yambwiye ngo aragushimira, uri umukobwa witanga, uri umukobwa umaramaza, icyo ugambiriye kugeraho ukakigeraho. Kandi arambwira ngo Asumani, uri umuvandimwe, wewe musaza wanjye mukuru, ndagushimira, uri umuvandimwe mwiza, uri umugisha ku muryango wacu, warakoze kubaho kandi tugufite turanezerewe. Yambwiye ngo Asumani uri intwari y'umuryango, papa aragushimira, bashiki bawe baragushimira, na murumuna wawe aragushimira, warakoze ibyo wagiye ukora bitandukanye n'ibigwi byawe, abifite ku nkingi y'umutima, ntabwo azakwibagirwa. Aho agiye ntibugibwa, nimumukumbura muzamusura. Kandi yambwiye ati Juma musaza wacu mutoya, turagushimira, uri imfura cyane, uri umuvandimwe, uri inshuti yanjye magara, ndagushimira kuri intwari y'umuryango. Kandi iyo mufatanyije na Asumani, mama arishima ndetse na data bahora batewe ishema nuko babafite. Mwarakoze kumbera abavandimwe beza. Yabateguriye impano z'ikirenga kandi zikomeye cyane. Yambwiye ngo iyi mpano ni impano ihabwa abatsinzi n'abanyembaraga, arayishyikiriza umukunzi we, yambike baramube, abashimire ko bavukanye n'umuvandimwe mwiza, kandi mushiki wabo mushimye mu mugore uzamubyarira ahungu n'akobwa. Asumani amarira y'ibyishimo aremewe nta kibazo. Uyu ni umudari wambara abatsinzi no kurushaho mu muryango wacu. Urambika n'undi muvandimwe wawe. Mukomere amashyi aba bahungu ni abanyabigwi b'umuryango. Arabashimira ko mwavukanye n'umudamu akunda, umukunzi w'ibihe byose. Arabashimiye, mumuhobere, mumushimire. Si ibyo gusa, Asumani afisa ngiyi impano yaguteguriye yo kugushimira, urayimushyikiriza. Bafata ifoto y'urwibutso. Abavandimwe bakiri aho, turagira ngo ducunguze uburyo umwete. Uragumaho. Hanyuma Murerwa, muvandimwe mwiza, afisa yambwiye ngo umurimo ideni rikomeye, ukuntu yahamagaje imiryango yombi ikitaba, nawe ntuzave mu muryango utadutumiye. Agusigiye umukoro ukomeye, ngiyi impano y'urwibutso. Kandi uretse kugenda Asumani, urabugumya, papa na mama baraje mufatane impano, ifoto y'urwibutso ya nyuma. Kandi ngiyi impano y'umuvandimwe Juma. Noneho papa na mama begere hino, bantize udutebe tubiri, papa na mama baricara, dufatane ifoto y'urwibutso bagaragiwe n'abana ndetse n'umukwe w'umugisha Imana ibahaye. Papa na mama, mama hano, papa hano. Yes, muzenguruke papa na mama. Iri ni ishema ry'umubyeyi wabyaye neza. Undi nawe uzabikumbura asaba abana be kwitwara neza, bazaremesha ibirori ku miharuro y'ababyeyi. Ayo mashyi muyakomere uyu muryango. Ni umuryango mwiza, ni umuryango nkunda, kandi ni umuryango nishimiye ibirori byanyu. Iyi mpano ya papa igaragare mu ifoto. Yes, uko Asumani yegera abandi bafata ifoto y'urwibutso. Mumwenyure, mushiki wanyu aho agiye ni heza. Muhumure, agiye kuba mama w'amahanga, ntabwo agiye ahantu kure, muzamusura. Thank you. Pare na marene bongere bafatanye bamperekereze uyu muryango, abajya mu mirimo bayikomeze. Hari abandi ngiye guhamagarira icyarimwe, ni benshi ariko babanguke. Ndahamagara batatu batatu: Savera, Noella, Shadia. Abo bantu batatu bazane. Noella, Savera, Shadia. Izo ntebe zirekeraho kugira ngo twihute, kambatumirire rimwe. Muricara muri iki cyicaro. Afise abashimire Savera, Noella, Shadia. Afisa yambwiye ngo arabashimira. Mworoshye gato umuryo w'inanga. Afisa yambwiye ngo arabashimira, mwamubereye abavandimwe beza, abakeneye yarababonye, si ubu gusa, kuva kera muri inshuti magara. Arabashimira ko mwamubereye umugisha, mwamubaniye neza. Ngizi impano yabateguriye. Afisa muramuhereza iya Savera, ayimushyikiriza atavuye aho ari kugira ngo twihute. Hagume mwongere mu muherezi ya Noella, mwongere mu muherezi ya Shadia. Kubatumirira rimwe no kugira ngo ducunguze uburyo umwete, kuko amasaha yageze ku masahani, kubyumva bihumura. Hanyuma mwese be smile, pare na marene mwegera abana, nta mategeko abahise. Yes, umuntu utwiminyinya bazamukuropinga bamukure. Ducunguze uburyo umwete. Hari abandi nanone nkeneye gutumira. Iyo foto bakiyakira, Mama Keria azane na Eflazi. Mama Keria na Eflazi, abageni baseke. Iyi foto ntabwo izagaruka. Yes, nta foto, nta cyabaye, niko MC yavuze. Mumukomere amashyi ako gasiroga nako ndakemera. Yes, Eflazi azane na Mama Keria. N'ababyeyi nabo bakwiriye gushimirwa, ndetse n'abanyabigwi b'umuryango nabo baca akabogi muri icyo cyicaro, babahereza ifoto y'urwibutso. Mama Keria, Eflazi, nimba hari umuntu baturanye twamutumaho. Sophie aze ahagarare Eflazi. Sophie aze tumutume kuri Eflazi. Sophia, Mumukomere amashyi atambuka, arimo aranyuraho DJ ari ni hafi, atebuke izo mpano mushyikirize mama Keria, impano ye muyishyikirize umugeni. Fatuma nimba Sofia ntawe hari, Fatuma turihuta, yes, mumukomere amashyi. Fatuma ni intumwa nziza, uyu mubyeyi ngo umunsi intambara y'Uburusiya na Ukraine yatangiraga umukenyero yari yawubukinze kera, mumukomere amashyi yambaye neza homa. Yes, iyi mpano tuguhaye urayidushyirire Flazi, umubwire ngo afise arakuzirikana kandi aragushimira, uri umunyabigwi kuri we, warakoze kumukunda rwinshi, yakugeneye impano ku munsi we. Hanyuma mama Keria, afisa yambwiye ngo uri umubyeyi mwiza, uri umujyanama mwiza, uri inshuti ye magara, aragushimira, afite byinshi akwibukiraho, warakoze kubaho, atewe ishema no guhagararana nawe ku munsi we, warakoze kumukunda neza. Murakoze cyane. Musubira mu byimbo, nagira ngo nsabe pare na marene barebe hariya. Yes, ngo barashaka kumuhobera, MC turahaga promasi, ni mumuhobere nimushaka mwuzuzwe muvuge n'indi. Yes. Yesu we tugushimiye ibyatubayeho byose tukurangije n'ibirinde, Yesu. Pare na marene barimo bareba hariya, DJ oroshya gake, pare na marene mwarebye hariya ukuntu hameze. Turabashimira mu izina ry'umuryango, mwarakoze guhagararana n'abana mu bihe bikomeye kandi biteye ubwoba, mwarahabaye mubigisha kugumya kubaha Imana, kubaha umuryango ndetse n'umuco w'igihugu cyacu. Rero abana barabakunda kandi barabazirikana, muzamure ibiganza byanyu byombi muhe Imana icyubahiro kwisohoje ibirori by'abana. Ibiganza byombi bihe Imana icyubahiro, mubakomere amashyi, tubashimire n'abanyamipango bafatanyije n'abana gupanga ibyiza, none uyu munsi tubarya tukananywa. Imana ihabwe icyubahiro. Mugihindukira tera intambwe ukireba hariya, uratera intambwe ugana inyuma, 1 2 3, 1 2 3, hindukira wicare mu cyicaro giteguye aho ni icyawe. Mukomere amashyi pare na marene, tubashimire ibyo byicaro mubyicaremo, mushimirwe mu ruhame rwa benshi, niryo turo rihari rishyitse gushimirwa mu ruhame, niyo mpano ya mbere y'ikirenga mu bantu. Umukwe yambwiye ngo aragushimira ko wemeye kumubera amahanga yose, ni wowe yarebye abona umutima w'umuhisemo, arakubwira ngo uzambere data aho data atari ujya uhaba. Umwigishe kubaka urugo, nirumunanira uzabibazwa ugeze imbere y'Imana, ntiruzabananira kuko barasenze. Marene nawe warakoze kumuha umuco, uburere bw'umuco nyarwanda ndetse n'indangagaciro z'abubahamana, akwizeye kuzamubera umubyeyi mwiza, nabyara muzafatanya mujye kubahemba, nibarwara muzafatanya mujye kubarwaza, ntimugire ngo muri abapare n'abamarene b'amafoto, oya, muri ababyeyi mu maraso imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Babateguriye impano, mubazanira impano, umugeni bamuhereza impano ya pare, umukwe bamuhereza impano y'umugeni ya marene, ubundi muzibahereze. Impano ya marene arayihabwa n'umukwe, impano ya pare ayihabwe n'umugeni. Murapfukama mu cyubahiro mwahaye ababyeyi. Yes, banyuranamo buri wese anyaganwa asanga uwo agomba guha. Murapfukama imbere y'abo babyeyi mubabwire ngo mwarakoze kudukunda, mwarakoze kutwemera, ariko ayo mashyi badi murahari cyangwa ntimuha? Muhe amashyi n'impundu pare na marene, bakwiye gushimwa, aba ni ababyeyi. Hanyuma izo mpano mukizifite ku bibero, murazirekura ku bibero byabo, mwebwe mufatane mu biganza muhaguruke. Ntabwo birarangira ahubwo biratangiye. Marene, iyo mpano uyihawe n'umukwe wawe, ariko umukobwa wawe nawe agufitiye ijambo. Ngiri ikamba ry'abamarene bitwaye neza mu kazi, yakwandikiye arakubwira ngo uri indashyikirwa. Impamvu uri indashyikirwa mu bagore, wamugiriye inama nziza z'umugisha kandi z'umumaro, umubwira gushima umukwe kubw'indangagaciro wamubonanye, ibyo byose arabigushimira, aragushimira. Aragushimira ko nta cyiza na kimwe wamwimye. Yes, bagiye gufatanya mu kazi kose. Aba bageni bafite ubwenge bw'Imana, mubakomera amashyi, barafatanya bambike marene bamubwire ngo uri indashyikirwa yacu. Baguhaye impano yo kugushimira, uri indashyikirwa mu beza, uri indashyikirwa mu babyeyi. Ngiri ikamba ry'abamisi mondiyale naryo ni iryawe, ni wowe misi mu muryango wabo. Mumukomere amashyi tumushimire misi mondiyale. Yes, n'umuryango wa Afisa n'umukunzi we bazahora bagushima, bazahora bakubaha. Bamuhobere umuhakanize umubwire ngo urakoze mwana wanjye. Yes, oya pararagatanga ageze. Yes, nk'uko uko ababyeyi bashimira abana, nk'uko uko abana bashimira ababyeyi. Woroshe umurya w'inanga ho gato. Warakoze kunkunda mama, warakoze kunyakirana yombi, warakoze kunshima, warakoze kunyemerera. Tugana ku musozo. Yes, nuko babyeyi muragejuru, mugifite impano zanyu muragejuru. Afisa arambwira ati umuntu wa nyuma nzasorezaho akazi kose. Pare na marene bagiye kwicara aha bihera amaso ibikurikira. Pare na marene, ikibuga cy'urukundo nicyo dusohoyemo, mugiye kuba abafana n'abasifuzi. Umukwe reba hariya, tera intambwe ujye hariya imbere ku ruhimbi wareba unyitegereze. Ibyo byose bateguye ni ibyawe. Amasaha ndimo ndayabona ariko turasoje. Ibi byose Afisa yafatanyije n'abarumuna be n'abakuru be turategura kugira ngo tukwakirire neza, aheza hasusurutse kandi hakeye. Umugore yambwiye ngo aragukunda, aragushimira mu mahanga menshi, mu magana menshi y'abasore, abo biganye nursery, abo biganye primary, abo biganye secondary, abo biganye kaminuza, abo bakorana ku ihuriro mpuzamahanga ry'umurimo. Ni wowe yabonye agushima imico n'imyifatire n'imyitwarire. Abari aha mukomere umukwe amashyi, yarashimwe. Ubabaye ajye ku kagari ni hafi aha, umwishimye akomere Imana amashyi, ihuza abakundana udashobora kandi udasaza. Yambwiye ngo aragukunda kandi yakugeneye impano, wa mudari w'ikirenga, wa wundi uhabwa abatsinzi no kurushaho. Yambwiye ngo nguyu mudari yihereye umugabo, ni gasopo ku bakobwa bose aba hafi na kure, atazagira uwongera kuyobya message. Uramwambika umudari ahabwa umugenda, ashimirwe mu ruhame. Hindukira urebe umudamu wawe aho ahagaze agutegereje, nguwo yaguteguriye impano y'ikirenga. Aragushimira ko wamuhisemo, aragushimira ko umukunda kandi rukagera ku nyota y'umutima. Ngo uyu mudari wo kugushimira, uwo ni umudari uhabwa ba Lionel na ba Messi. Nawe uri ikipe ye, ni wowe wafana, ni wowe wakunda, ni wowe yishimiye, ni wowe wamuhisemo kandi akubwira yego. Ayo mashyi muyongere tuyahereze umukunzi wishimirira umukunzi. Yes, nguko uko bavungana bukwasi, nguko uko bahwera mu rukundo. Mwababonye, nguko uko yahwereyeyo, ahwererayo. Aha, kandi si ibyo gusa, akikuri imbere arongera araca bugufi apfukama aguha icyubahiro cy'ikirenga. Ukuyeho Imana yaremye isi n'ijuru, urakurikira. Abandi yubahaga ni ababyeyi, azakomeza bubaha icyubahiro cyabo ntawe ugisimbura, ariko undi ukurikira Imana ni wowe. Yakugeneye igikombe cy'urukundo ngiki, araguha igikombe agushimire kuri umukinnyi mwiza. Ayo mashyi, amashyi n'impundu mu bihe Afisa yishimire umugabo, amushimire. Ndagira ngo bamenyeshe ko igikombe cy'urukundo ari ubwa mbere. Igikombe cy'urukundo, ayo mashyi yongere. Yishimye ashimiwe nawe mu ruhame. Amashyi umukwe w'intwari, umukwe w'ikirenga, nguyu munyabigwi mu muryango iwacu, nguyu mukwe wanjye uhawe igikombe cy'urukundo. Warakoze kubaho, ubereyeho abacu n'abatugose. Murakoze cyane. Bahoberana aramubwira ati warakoze. Ko mbera ibyishimo by'umutima, kandi nzagukunda mpaka, nzakubaha mpaka, nzakugandukira mpaka, nzakubyara abahungu n'abakobwa mpaka, iri joro ndagusasira mpaka. Ako kantu asorejeho murakumvise. Ni akazi kose. Ikipe itsinda ihabwa igikombe rero. Mubongere amashami abageni n'intwari. Ngira ngo igihe yamaranye yamubonye n'ikipe itsinda ntawamusimbura. Niyo mpamvu yamugeneye igikombe. Impano y'ikirenga. Igikombe cyahawe izina ry'igikombe cy'urukundo gitanzwe bwa mbere ku isi. Bwa mbere ku isi. Amateka y'isi mu Rwanda gitanzwe. Gitangiye mu muryango wa Nzabona ari Basirasi nibwo igikombe gitangiye cy'urukundo. Aragicyuye hanyuma. Urakoze cyane. Ubu bukwe buzaca kuri channel ya YouTube yitwa Ubudasa TV Show. Muzihutire kudusura mwese muzaba muhari. Kandi umuyobozi wa mbere mu Rwanda muri 2022 nguyu hano. Urakoze cyane. Abakabyina kwitwa Umutesi. Zamurira Umutesi ya Yes. Ndagira ngo akabyino mugihagaze aho ngaho igikombe nibakikwakire, hanyuma ugiye guhindukira umugore umufate ku ntugu zombi murebana, afise ugiye gufata mu mbavu z'umugabo. Ako kabyino tugiye gukaririmba kitwa Umutesi. Gatangira Umutesi. Mufate ku ntugu zombi umwegereye. Mwitarure. Ku ntugu zombi. Murebana mu maso. Umutesi. Zamura ako kabyino. Umutesi. Yes. Nako zamura rwose, ongera ijwi. Ongera volume. Ndashaka kukwamamaza Yesu Kristo mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza. Ndashaka cyane kwamamaza izina ryiza rya Yesu, umukozi w'umuhanga, kaba intwari mu ntambara, izina ryiza riruhura, izina ryiza rinezeza, izina ryose twawe ariryo dukirizwamo, iryamamara isi yose, Yesu Kristo niyamamare, niryamamara isi yose, oh, Yesu Kristo niyamamare. Ndashaka kukwamamaza kugera ku mpera y'isi, Yesu Kristo mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza Yesu Kristo mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza, ndashaka kukwamamaza kugera ku mpera y'isi, Yesu Kristo mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza Yesu Kristo mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza. Iri zina mbaratira ryamamare mu mahanga, kuko riruhura indushyi rikanabohora imbohe, rigakura mu bubata, rigatanga umunezero, izina ryiza rya Yesu nirihimbazwe na bose, na Satani araritinya, Yesu Kristo niyamamare, na Satani araritinya, Yesu Kristo niyamamare. Ndashaka kukwamamaza kugera ku mpera y'isi, Yesu Kristo mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza Yesu Kristo mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza, ndashaka kukwamamaza kugera ku mpera y'isi, Yesu Kristo mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza Yesu Kristo mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza. Muri byinshi ndikundira bikura abakene ku cyavu, intege abananiwe, muri ryo turabatsinzi, rikomeza abatagira shinge ndetse na rugero, ribesha mu mazu meza tagira epfo na ruguru, imfubyi ziraririmba, bapfakazi bahimbaze izina ryiza rya Yesu, ryamamare mu bazungu, ryamamare mu bi. In the Hollywood set, and so fine. I say that I'm alive, I'm alive. It's so fine, I'm alive. She doesn't mind 24. She be the girl I want in my whole life. Anything, anything, anything. Oh yeah, give me thing, anything. Ndashaka kukuvura mu mitsi, mu mitsi. Let me take my I wanna be home with your decision. Ndabikunda simbona umera. Baby ndashana, baby ndashana. Ndigaragaza n'imiti n'imiti. Oh yeah yeah, nshinga imizi nka giti. Ndashaka kukuvura mu mitsi mu mitsi. Banyarwanda adutwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahinda mbe afisa wacu mbe mico myiza sibira rimwe mbe afisa wacu mbe mico myiza sibira rimwe nimumpumurize nimumpumurize babyeyi nimumpumurize bakobwa Karunaka we n'abasaza bawe basigiye nde mbe nyokukubyara afisa aziyambaza nde Naruzanye inati tanti narihe azamubwira iki Nabazanye inati tanti narihe azamubwira iki afisa Windiriza abana mama wikiririza abana shenge Mbe afise ibyo wabyibashije uteye kubabaza abo mwabanye shenge utujijije iki Amarira nimuyihanagure mwicecekere murusheho kumusabira shenge azarwubaka neza Amarira nimuyihanagure mwicecekere murusheho kumusabira shenge azarwubaka neza Afise mwana wa mama uragiye uradusize ibi wabitekerejeho igihe kirekire kuko ndabyibuka ubwo twari turyamye mu cyumba wahoraga wandika akaretera umbwira ngo uzakabwira François nugera mu rugo ijoro nk'iri ngiri Fara afise aragukunda pe aragukunda kandi cyane yahoraga yandika iretere avuga ko azayigusomera ku munsi nk'uyu nguyu nkundira wumvire iretere yakwandikiye maze nawe uzamukunde umuhundagaze w'urukundo rutagira ingano ntuzigere urugerera ku gipimo kuko urukundo ntabwo rubarika François musore nkunda kuba nanditse mvuga izina ryawe si uko biturutse kure cyangwa ku mutima wanjye biturutse ahubwo mu ndiba y'umutima wanjye bo ndagukunda cyane uri umusore ubahiga bose uri umusore umutima wanjye wakunze nkundira nkubwire shenge urukundo rundimo uko rungana nduvuze sinabona uko mbivuga sinabona naho mpera nabuze intango ngo mbone mpange ese mere hehe ngereze hehe mvuga iki ndeka iki nabuze amagambo yabugenewe ngo mbivuge byose uko mbyifuza uri umusore wanyuze umutima wanjye uri urugero ndakuka uri icyitegererezo mu bandi Shenge hani nkundira nkubwira aya magambo kuri umuntu umutima wanjye wishimiye cyane ndagukunda cyane hani wowe amagambo umbwira yose agera mu ndiba y'umutima wanjye nkunda uburyo umfata nkunda uburyo unetesha nkunda uburyo untwara wongeye ukamporopoza navuga yesi mbabarira musore nkunda tuzibanira ubuziraherezo urukundo tuzakundana ntiruzigere rugira igipimo kuko twebwe tuzakundana urukundo rudapimika urukundo rwacu ruzaba urw'iherezo ryose tuzabana forevermore tuzabana kugeza ubwo Yesu azagaruka kudutwara Fra ndagukunda cyane ndagukunda pe nabuze uko nabikubwira sinzi nahomera kuba nemeye gusiga mama wambyaye nkagusanga mama yambereye imfura muri iyi si nkundira nawe uzambere imfura mu bagabo shenge ndagukunda rero reka nsoze iyi retere ariko rero. Nzakomeza nkubwira amagambo y'urukundo kuko niweho umutima wanjye yanyuze. Umutima wanjye warakwishimiye muri byose, sinzaceceka kukuvuga. Gusa uzankundire, uzankunde, unkundire n'umubyeyi mama, kuko yarwanye urugamba mu buzima bwanjye. Bo sinabona uko nabikubwira. Kwiga bigoye, yarahanyanyaje, akora uko ashoboye kose, arwana urugamba abantu badapfa kurwana, ambera umubyeyi w'intwari. Yabaye umugabo aho abagabo batari bahari, iwacu yabaye umugabo, arakora, ararwana. Bo sinabona uko nakuratira umubyeyi wambyaye, kuko yambereye umubyeyi w'indashyikirwa. Uzamfashe tumukunde, yewe nanjye nzahaba, dukunde ababyeyi batwibarutse kuko aribo babanye natwe. Shenge reka nsoze mvuga ko ngukunda, nzahora ngukunda, nzakuzirikana iteka ryose, uzahora ku ndiba y'umutima wanjye kugeza ubwo uzitwa papa nkitwa mama, disi bakabona kwitwa ba nyogokuru. Urakoze mukundwa. Reka tumukomere amashyi uyu mukobwa nawe urakoze. Hanyuma François, hagurutse umugore wawe mwongere muhagarare hano.